Bayobozi b'inzego nkuru z'igihugu cyacu, Nyakubahwa Perezida wa Sena n'aba Visi Perezida bamaze gutorwa no kurahira, Banyarwanda mwese, reka mbanze mbasuhuze. Mu gutora kandi kw'abasena, aba Visi Perezida n'iki, mhere ku byo nabonye byiza byabanje, ngira ngo harimo ni nabyita. Murakoze. Nk'uko bigaragara, Senateri Karinda François Xavier agize amajwi 25. Nk'uko biteganywa n'itegeko ngenga rigena imikorere ya Sena, utsinze amatora ku mwanya w'ugize biro ya Sena ni uwabonye ubwiganze burunduye bw'amajwi y'abasenateri bahari. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mwemerera uburenganzira nageza ku bateraniye hano n'abadukurikiye utowe ku mwanya wa Perezida wa Sena. Ku mwanya wa Perezida wa Sena hatowe Nyakubahwa Karinda François Xavier. Murakoze. Hakurikiyeho gutora ba Visi Perezida ba Sena. Harabanza gutorwa Visi Perezida ushinzwe amategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Nk'uko byagenze ku mwanya wa Perezida wa Sena, umusenateri ashobora kwiyamamaza cyangwa akamamaza mugenzi we. Muri uyu mwanya, abanyakubahwa, ni uwanyu bifuza gusaba ijambo. Ndabona hari senateri usaba ijambo. Senateri, ijambo ni iryanyu. Murakoze Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Uwizeyimana Evode, ndi umusenateri ariko ntabwo ndi mu bamaze kurahira. Njyewe indahiro yanjye nayikoze muri 2020, iracyari valide kugera next October 2025. Nkaba rero nsabye ijambo ntashaka kwiyamamariza uyu mwanya, nashaka kwamamaza umugore witwa Solina Nyirahabimana. Jyewe mumvane kuri screen mube ari we mushyiraho, ari hano imbere yanjye rwose, niba bishobokamo. Solina Nyirahabimana ni ngira ngo nshatse ubu n'uwashaka nagarukira aha, ariko ni umugore umutegarugori nzi kuva mu myaka ya za 90. Kwamamaza umuntu umaze imyaka 34 n'itanu muzi ntabwo bigoye. Ni umuntu wize amategeko, ntabwo ndi bujye muri CV ye iri detailed kuko iri muri public domain, ntabwo ndi bubitindeho byo. Mu mirimo myinshi yakoze igaragaza ubunararibonye bwe, yabaye mu miryango itegamiye kuri leta, civil society, yabaye nko mu muryango witwa Haguruka ukora cyane ku bintu bijyanye n'uburenganzira bw'abagore n'abana. Yabaye muri kabineti muri za minisiteri zitandukanye mu nshingano muzi Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Kandi uko mbazi ntabwo mwakorana n'umuntu udasobanutse, ntibishoboka. Niyo aharaye uyu munsi ntaharara ejo, ntabwo bikunda. Ariko yahagarariye u Rwanda Geneva ku rwego rwa ambasaderi, ndetse abana icyo gihe akaba at the same time akaba yari na permanent representative muri UN, hari amashami y'umuryango w'abibumbye akorera Geneva. Muri izo nshingano zose akaba yaragiye azitwaramo neza, ndetse nkiri muri kabineti tukaba twaranakoranye, twajyaga duhura muri za cluster mu rwego rwo gukorana. Ni umuntu uzi gutega amatwi, ni umuntu ujya inama, ni umuntu njye sinigeze mubona arakaye. Jyewe hari ubwo byageragamo nkarakara turimo gukorana, ariko we sindabona arakaye. Niyo twabaga tutumvikanye yaravugaga ati dushobora kuba tunaniwe, reka tuzagaruke ejo dukomeze iyi ngingo. Bugacya mu gitondo byakemutse, ibintu byose biri ku murongo, ariko wenda abantu bari bananiwemo. Nibaza rero ko Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Yanabaye mu nshingano za nyuma State Minister for Constitution and Legal Affairs, inshingano yansimbuyemo. Ndetse nyuma yaho twakomeje no kuvugana, tureba ibyo naba narasize biri pending. Ni umuntu uzi gutega amatwi, akajya inama, humbleness, icyo nkimuziho. Ngira ngo rero, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, icyo narangirizaho, Solina ni Inkotanyi cyane, ariko ntabwo mvuze ngo ni Inkotannyikazi kuko nta Kinyarwanda kirimo, nta n'icyo byaba bivuze. Ni Inkotanyi cyane, nicyo muziho. Nkibaza rero yuko rero uyu mwanya wo kuba Visi Perezida wa Sena ushinzwe amategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma uhura neza n'ubunararibonye bwe n'ibyo yize n'izindi nshingano yarangije neza. Nkaba nsaba bagenzi banjye rero ko twamuhundagazaho amajwi tukamutora, kuko nta n'ukundi byagenda. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Amayeri y'ikinyabupfura cyangwa ikinyabupfura mu mayeri, Evode yabanje yamamaza Solina, arabanza twese aducura oxygen. Umwanya twayasobanura, njye nabirebaga ko nta wundi uri bu yatorewe aho ngaho, nta wundi wajyaga kwiyamamaza cyangwa kwamamaza undi uwo mwanya. Ubwo rero ubutaha ngira ngo hari abenshi biza ayo mayeri, ubwo muzibuke kubikoresha. Reka nshimire Perezida wa Sena n'aba Visi Perezida izi nshingano bemeye kandi batorewe. Ndabizi ko aho baturutse mu zindi nshingano bakoreraga igihugu cyacu, nta gushidikanya ko imirimo bayumva n'uburemere bwayo. Ariko icyangombwa ni ugusezeranya abo bayobozi, ni ugusezeranya Sena ubwayo ko hazaba ubufatanye, ubwuzuzanye. Ngira ngo imirimo dufite imbere yacu ni myinshi, ifite uburemere. U Rwanda dufite ibintu byinshi by'umwihariko biva mu mateka, biva muri politiki, biva mu ko dutuye mu karere, tutagira icyambu, ubwo rero bidufasha gushakisha uburyo bwose twakora kugira ngo tubeho neza, dutere imbere, ndetse tugere kuri byinshi twifuza. Sena rero ibifitemo uruhare runini cyane cyane iyo yuzuzanije n'abandi n'izindi nzego. Ubwo bufatanye buvamo ko dukemura ibibazo ubundi biba ari ingutu, ndetse n'ibigaragara ubundi ko bidafite igisubizo. Abantu iyo dutekereje neza nyine imiterere y'u Rwanda, nabyo birakemuka. Gukemura ibibazo by'igihugu, ikintu cyiza mbere ya byose ni ukutagira Umunyarwanda usigara inyuma. Byose buri Munyarwanda wese akibona mu bisubizo bigenda bishakwa cyangwa bigerwaho. by'ibyo bibazo igihugu kiba gifite, ndetse bakabigiramo uruhare. Ntabwo ari inyungu zibageraho gusa zindi, ariko ni n'uruhare bagomba kubigiramo. Iki ni ikintu tugomba guhora twibuka, twibukiranya, kugira ngo dukomeze gutera imbere, tutabe twasubira inyuma mu nshingano zacu cyangwa ibindi dushaka kugeraho. Nashimye kubona ndetse muri Sena dufitemo umubare w'abadamu, abategarugori. Utubutse, birashimishije. No mu zindi nzego ntabwo wenda aribo bahora baza imbere gusa mu mubare, ariko hakwiye kubamo umubare uhagije. Naho ubundi bibaye ko buri hose umubare ari uwa mbere w'abadamu, nabyo byahungabanya uburinganire. Ariko ibyo ni ikiganiro gusa, naho ubundi ntacyo bitwaye. Rero ari Sena, hari n'izindi nzego zifatanya na Sena, nabuze kutagira usigara inyuma, ariko nashaka kuvuga ko n'ikintu cyo gukurikirana ibyo dukora, ibyo abantu bifuza, no kwirinda kunyura inzira y'ubusamo kenshi mu bikorwa bimwe ku bantu bamwe, tugashaka kugira ngo dukore ibintu neza bifite umucyo, biganisha ahandi gusa inyungu z'Abanyarwanda benshi. Accountability rero, accountability ifite uburemere. Twe ariko wenda n'aya mahirwe yaza kuba tuyafite sinayifuza, ariko bimeze. Nari ngiye kuvuga ngo twebwe nta nubwo dufite byinshi byo gusesaguraga, hari ababifite, ariko nabigize nabyo sinabisesagura, nabikoresha neza mu nyungu z'abaturage, kandi niko bikwiye, nibyo bifuza. Ndabasaba rero cyane nanone gukurikirana ibintu byo kujya tubona ibibazo by'abaturage no mu byaro hirya. Ibyiza dufite, twabonye internet, dufite ikoranabuhanga, kujya tumenya ibibazo by'Abanyarwanda binyuze mu mbuga nkoranya-makuru, ukabona umuntu yohereje ikintu avuga ati ariko mwadutabaye aha ngaha muri aka karere, muri uyu murenge, ko ibintu bitameze neza. Ntabwo bikwiye kugera aho, dukwiye kuba tubizi, kubera ko nicyo Sena n'izindi nzego nicyo zibereyeho. Ntabwo ari ibintu kubasanga hano gusa muri iyi ngoro bicayemo. Dukwiye kugera kuri bariya baturage kugira ngo binyure mu zindi nzira bitugereho, bize bitugeraho direct. Ndabasaba nkomeje rero, ndibwira ko twabishyiramo umwete, hanyuma. Narangiza mbifuriza akazi keza, ibihe byiza, mugire n'ubuzima bwiza. Murakoze.